Amasengesho kwita Satani, urimo Satani. Jina la Yesu, ndebe uyu muntu urimo Satani sha. Ntabwo ari gusa, ahubwo harayimize, ni nacyo tuba imeze ite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niko hanyuma nkashaka kubaza. Nkuko nyine ntabwo mwari muzi, nagiye kwigisha, ariko hari ikibazo. Njye ndashaka kwigishiriza abanyeshuri hanze uyu munsi. Mu ishuri ntabwo tuba tubona abanyeshuri, ntabwo baba neza. Nshaka kwigishiriza hanze, nkajya mbereka n'ibidukikije, nkabasomera udukuru twa Bakame, mbereka n'ingigi. Reka mbwire. Ntabwo baba bamugisha. Yego nibyo, ariko uyu munsi ndumva ashaka ariwo tubikora. Reka mbwire. Abanyeshuri babyemeye se? Bumvise ko byaba ari byiza kuri bo abasobanura? Yego, mubinyemereye abanyeshuri ntacyo ngenda nabo nkabibagezaho, ntacyo. Wowe se niba ari ikibazo? Yego, niba byanga ndabona ndabagezaho iki gitekerezo cy'uko bambwira, ko nizeye ko bari bubyemere, kuko ni niryo somo tugezemo. Ariko n'ubundi njyewe ubwo mperuka nari nanabibabwiye, n'ubundi wasanga n'intebe bazisohoye, banayiteguye, bayegereje. Nimba bari babikwemereye, ntacyo, genda ubigishe, ariko bari urabona bari kubifata. Bari kubifata ubu ngubu. Ye baba we, ihina mwandika ibiki byose, gutera ibiti ye byose barabizi. No gutera ibiki? Kwandika nyine n'amabaruwa byose barabizi. Barabizi. Byose barabizi. Okay, ntacyo, ubwo turaza kugusura, turareba ko igiye kutubwira. Mujye muze kugenzura, nta kibazo. Ubundi kuki iki cyarimo kitaza ngo kigere vuba ngo kidukure hano? Ubundi se kiriya icyacyo wakirya? Wasanga cyagiye no kwirebera abana. Anakireba mbona ngiye kituze, yewe sinzi impamvu ahubwo banakigoye. Camani bazaduhindurire ibibazo. Nakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho birapfa. Burya ushaka ko twigira hanze ubuse? Wasanga ari nawo murumva. Oya, ahubwo murumva ukuntu hari n'indobo hano hafi, umugore nta n'umupira. Nubwo mama ko umwana naje ngo umuntu amusuhuze. Ese ubundi umwarimu uzi uvugiriza hano? Twaje kwiga kuvugiriza. Siko ndamushaka kurwana uyu munsi. Kubera ukuntu urumva nanagukumbuye none, uzi iminsi myinshi cyane ishize ntakubona, mba ngukumbuye cyane. Gusa ni iminsi myinshi. Ni myinshi cyane. None se iminsi 2 igenda mba ari myinshi rwose. Sinzi niba wabivuga, ariko niko wabimeze. Ahubwo bitewe n'uko byarashize iminsi myinshi ntanakubona, ndumva nanakuririmbira, wabyemera se? Baririmba twumve. Ubu uko nkubonye mba mbona uri mubi, unafite agafone najya nguha mitiyu. Abazi kuri uwanjye bambaza ati: "Uyu nta kindi mbasubiza nsakutuye." Ndabaza abo bose banyibajijwe aho bashaka kumva ibyawe ngo bagufate ku rutugu. Ubundi ubwo ibyo ngomba byavugirwa he mu gihugu? Kuri uwanjye pe, ukaba utari uw'agatungo. Ubwo si ibyo nibyo twaje kwiga aha ngaha? Reba nk'igihe cya nk'amasaha yarageze mutaragera aha ngaha, murabona risanka. Gusa teacher, wundi wajya ubanza ukitonda. Nuko telefone wayibagiye ngo nze mbereke amasaha. Izi saha mutaraza kwiga mwese. Ubu ngubu isomo tugiye kwiga, mwari mwebwe mukagira hagati. Tugiye kwiga inkuru zigiye zitandukanye, urumva? Ubu ngubu ngiye kubasomera mu mutega, mugiye gutega amatwi, ndanababaza n'ibibazo, sibyo? Buri wese yitegura agakayi ajya yandika inkuru ngiye kumubwira, ndaza kubabaza ibibazo bikurikira. Twatangiye, mugiye kuntega amatwi. Byandike indirimbo ra, ngo byandike indirimbo, ngiye kubasomera inkuru. Watangiye. Akaririmbo keza kasohotse k'urukundo ejo bundi urakazi. Umunsi umwe Bakame yarasohotse mu rugo, noneho ubwo ngubwo imbeba yishe urukwavu, rugera gute, ruriyahura, rurapfa. Muri kunyumva neza? Rwariyahuye, rugera gute, rurapfa, ruragira gute, rurapfa. Hanyuma imbeba nayo isubira hehe? Isubira i Kigali. Muri kunyumva neza? Imbeba yasubiye hehe? I Kigali. Yasubiye hehe? I Kigali. Icyatejwe, bari bateze voka ku gasozi, imbeba irazirya. Bakame igiye kwishyuza ihaburira. Inkuru yacu ni tujya ko ngiye kutangira amababi ibibazo. Ni igiki kiyakurikira? Maguge. Tubwire wowe. Ingurube. Ntimunyumvira bimwe navugaga, ingurube. Jye nanasomye ingurube ngawe mvu. Ata ni Bakame. Abivuze. Arabyishe, arabyishe. Nga wese tubwire. N'ibipanya. Nibyo bipanya. Ahubwo iki kinyeshuri cyabaye gute? Undi ibi jye mu nkuru nasomye yumvisemo bipanya. Ni ikihe cyagiye i Kigali rero? Ni ikihe cyagiye i Kigali? Tubwire wowe. Barakundana. Ngahibaze, barakundanaga yagiye i Kigali ako numvira. Ikindi kibazo, mu ntege amatwi: byari byarataze iki? Byapfuye iki mbese? Ibisetsa nturo. Ikindi kibazo nanone, byapfuye iki? Tubwire. Mu byo nasomye wumvisemo igikoma. Ikindi kibazo, iyi nkuru igizwe n'abantu bangahe? 10. Rimwe na zeru wabyumvise muri iyi nkuru Yabyishe. nasomye? Yabyishe, yabyishe. Ngaho tubwire. Jye nakubwira, bakubwira bose. Muri bose tuwambwira. Bapfuye mu maguge, ipanya, bote. Kwicara aho ngaho mu biguge na bigurube na bipenya, njye nabisomye mu nkuru. Ikindi kibazo ari nacyo cya nyuma, noneho genda jya no kujya no gutinanazuro. Genda na kigo cyacu. Bambwira ko mvuye gereza kandi mbere yo kwicara kwanza turatera urushinga amategeko. Imirongo yatangira bavuga ntekereza haza kubasha guhuza n'inyegereza. Ariko hari ntajoye. Akazi keza ko kurwana n'uwadukoma n'uwo nawe urangije ahantu hose ukajya utarama n'uwo wagukwizaga n'umusaba azaguha. Abanyeshuri bo barasakuza, habaye? Sinzi, reka turebe uko bimeze. Vana umwana aho ngaho, twivugira ibyacu. Jyana uwo muntu, ntabwo tumushaka ntabwo umuhibere. Ah, Mbona mufatanye, byagenze gute? Harakonje, yakonje muri bigana. Ariko none se mwarimu wanjye ari he? Mwarimu yagiye gutuma. Mama yangu, game over. Rero utuma shefu wanjye atari we yajyanye, cyangwa bose bajyanye? Chefuteri niwe wize. Wewe ariko ni murekure ese ubundi ko mutamenya uniforme yanyu? Uniforme yanyu. Twa tuvuye muri show. Muvuye muri show? Muvuye muri show muza kwiga? Ese mwari muzi ko n'umusore umunsi wo kwiga? Twa tuvuye. Kwanza ntabwo ntabwo ntabwo. Mutahe, muzaze mwambaye uniforme. Ariko si uri kubona ko twambaye imyenda myiza y'ibirori? Imyenda myiza y'ibirori Usha. Twambaye ibyangwe by'ibirori, biri tugiye kwiga. Mbese iyi ni imyenda yo kuza kwiga ku kigo? Basirikare, umva se basirikare mu iyi smart nk'iyo kino gitabo ni ndi telefone basoma basoma ibyo ndi telefone basoma basoma, ntabwo uyishaka, genzaga nguhaze kandi mu gihe cyose. None se? Hagiye telefone usome, nzaza nguhaze. Wayibagajyana. Nawe ukayitwara yewe ntuza. Ntabwo ari gusa, ahubwo hari ayimizere nacyo tubahinda imeze. Ese bo bakusigaye? Assalamu alaikum wa Rero nzi ko mba mfite amafaranga. Hanyuma nkashaka Noneho ngiye kubikora. Eh? Reka mbwire Ariko- Sata. Reka mbwire reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Nanjye kumutuma. Imbese mbere ariko igihe Gira ahantu ujya rero. Se munyeshuri, wowe munyeshuri nyabaki? Inyana y'inka. Ariko dawe Kumushenzi. bakaba ubwenge ariko utabonye nkawe. Turashize none. Njye nanjye kumutuma. Ko waje hano mu kazi, waje gufata abanyeshuri ku ngufu. Ubu ntabwo wari kumushuka. Ni ikaramu nanjye kumutuma mu Ariko ubu ngubu koko. Ufite ubwonko Eh, ariko uyu mwarimu ra, uyu mwarimu ameze uko. bwinshi ufite. Eh, Baragude bashyushye. ntabwo nakwirengera ibibazo byawe, ariko nta mwarimu ukuri, nta mwarimu ukuri. Aro, mwarimo mufata ku ngufu. Uretse nanjye ndaje ubu. Teganze, teganze. Amakuru yawe. Wagira ngo twafashe uyu muntu rwose, ndabona yananiranye. Reba nawe umuntu ari gufata akana kangana uku nguku. Kandi ngo Yari umurezi wabo. uyu ni mwarimu. Nawe ndebera uyu mwana. Agende. Oya, uyu nguyu Si uri taburiye yawe ni. uyu arafunze. Yaburiye nyine nashyize mu ishuri ngo mwaranye nanjye kumutuma ikaramu mu isahani. Wari ugiye kumutuma ikaramu mugahoberana. Nyine yarari uyu mwana nyine, uyu mwana ni uwo kwa shangazi. Kwa shangazi? Kwa shangazi muza kumenyana hano ku kigo se? Niko nyine nanjye kumutuma ikaramu. Yari ugiye gutuma, uri ugiye gutuma ikaramu umuntu uramuhobera. Nyine nawe ndi kumubaza nyine uko shangazi ameze. Eh, shangazi mumubaza umuhobera. Wamutumye ikaramu. Nyine nanjye kumubaza amakuru yo kwa shangazi. Ariko uri kubeshya. Bari kubeshya. Oya, wowe diporome yawe ndacyabuka. None se urajya njya guhinga isenda mu kabande ko nta hantu nta karima k'igikoni ngira ko Mwese guhingamo? ibi ni ibintu biko uba waje kwigisha abanyeshuri, uba waje kubihinga. Umwana ajya kumutuma ikaramu. Father fucker. Ikaramu, ikaramu mweka amafaranga kugira ngo Sister fucker. wajya ureka amanyanga cyangwa Ariko ibi byazakomeza utamujyanye imbere y'abandi banyeshuri ngo banze babone ikibi cy'iby'abanyakozi. Ujya imbere y'abandi banyeshuri bose ku buryo nta n'undi wakwigira kubasubiza. Basabe imbabazi ku buryo kugufunga byo biraguma, ariko byo biraza aho uba ubizi. Ugenda ubasaba imbabazi. Ariko hari hashobora. Izigiye ariko hari ntashobora. Ariko shaka kora mutandukanye kira hepfo. Sige mbirukanye nongeye mbasanga n'ahangaha. Mwigira hepfo mutandukanye. Nubwo mukundana ikira hepfo ariko. Mujye mukundanira hanze y'ikigo. Ariko shaka urumva ari abandi nakujyane, nta kintu mvugana nawe nakujyane. Nzahita mbatica. Batica se wari Urangiza. Ahubwo namwe ndabirukana, namwe ndabirukana aho bukera. Reka nze nze mujyane nawe, ngwino njye kukwandikira ababyeyi cyane uzagaruka unzaniye umubyeyi. Ntabwo wagenda gutya. Tica mubabarire. Mubabarire, ariko ntabwo mwabonye muhari. Mubabarire.